Hanyuma reka tugaruke hano mu Rwanda turebere hamwe imikino itandukanye tunitsa no mu nda y'isi. Imikino ya gisirikare cyangwa se imikino ihuza ibigo bya gisirikare iraza gukinwa kimwe cya kabiri nabo barimo kugenda bahatanira igikombe cy'ubutwari. Ni imikino iribuze kuba uyu munsi ariko gatoya ku munsi w'ejo habaye umukino wahuje iyo bita General Headquarters yakinye niyo bita Division ya mbere. Numukino wabere kuri stade ya Kigali Nyamirambo. Uyu mukino waje kurangira ari bitego bitatu kuri bibiri. Ikipe ya General Headquarters itsinze division ya kabiri ibitego bitatu kuri bibiri. Hanyuma kimwe cya kabiri hagomba guhuriramo ama ekipe ane n'ubundi. Imikino iraza kubera kuri stade nationale Iremera Mukanya ku mahoro. Abakunzi ba ama ekipe atandukanye, abafana mwese munyarukire kuri stade Iremera kugira ngo muze kwihera amaso aba bagabo uburyo bawutambaza cyangwa se izingabo zacu. Ekipe ya Atlar Division iraza gukina na Republican Garden umukino uribuze kuba ku isa tatu, mu gihe iyo bita division ya gatatu na General Dukota ku munsi w'ejo yatsinze baraza gukina na ku isa tanu. Ni mikino ibiri ubwo abantu batandukanye mwese muratumiye ko muzigira ngo muze kuza kwihera ijisho y'imikino ya abasirikare. Mbona banatumiye Radio Disi na TV 10 natwe ndetse banadushimira ku musanzu wacu dukomeje kuba tubavugira iyi mikino yabo. Urakoze cyane burya n'iby'ingenzi. Urakoze cyane kumfasha ngira ngo Dodose yarukuna bayazubaye nyine. Urakoze cyane umuyobozi w'abakunzi ba ekipe ya polisi kumfasha. Ntabwo ari igikombe cy'agaciro, ni igikombe cy'ubutwari. Urakoze cyane. Rakoze cyane ntabwo ari igikombe cy'agaciro ahubwo ni ikintwara. Rakoze cyane Vandame, tumushimira cyane ndetse na groupe yawe cyangwa se abafana bawe bona ko basigaye bari active kandi bitabira umunsi kuwundi cyane. Umwe mu bagabo baba duteze yombi tumushimira cyane Vandame. Hanyuma ngira ngo ni imikino ikindi dodose twagarukaho ni imikino ya gishuti mbona yagiba ku maikipe atandukanye arimbanyije imyitozo itegura championnat. Ni imikino y'ubutwari se n'igikombe cy'amahoro kwa gatano. Imikino y'ubutwari yo mikino y'abasirikare n'ubundi abasirikare bo bazakina finali ku munsi w'ejo nabwo tuzabigarukaho. Ariko abantu baze kureba kimwe cya kabiri mu kanya kuri stade National Mahoro. Ewa njyewe bano bagabo bano hepfo kakiro ndabafana. Ikindi wamenya nuko ku mukino ikindi ku bagabo ekipe ya APR Mukura Polisi na Kiyovu Sport kwa gatandatu turi ngo bazakina imikino ya nyuma. Amahirwe menshi rubundi afite ikipe y'ingabo z'igihugu wa APR ifite amanota atandatu gusa biracyashoboka kubera ko ari umupira w'amaguru. Hanyuma ikintu umuntu yareba ni imikino ya gishuti dodosi yagiye iba kuri iyo mikino wenda tuvuge ku bakobwa. Scandinavia igomba gukina ikipe ya Kigali nabo bagomba gukina ku munsi w'ejo isaha y'isasaba bakaba bari bazahita bakurikirwa niye na finali ya y'imikino nka RDF wina ya mbere igomba guhura na RDF wina ya kabiri. Hanyuma ikindi wamenye nuko hari imikino myinshi irimo iragenda iba ya gishuti. Ekipe ya Gasogi ku munsi w'ejo yakinnye na ekipe ya Gorilla bakinira hano Kicukiro. Umukino waje kurangira ekipe ya Gasogi itsinze Gorilla ibitego bibiri kuri kimwe. Ekipe ya Gorilla ni ekipe yamaze kuzana abasore barimo uwo bita Lomami Andre, uyu nguyu bakunda kwita Nunda, ubu yagarutse muri ekipe ya Gorilla akaba ari kumwe nabo bita ba peke yake, akaba ari kumwe n'umusore bita Gahonzire Olave, akaba afite abasore nka Bambuyi batandukanye bafite experience. Ekipe ya Gorilla ubona ko ifite gahunda dodosi yo kuzamuka. Ikindi barakubita gatoki ku kandi bavuga bati muri Coupe d'Europe mu gikombe cy'amahoro Marine ni dukuramo tuzamenya ko tutari Gorilla. Iyo kipe ya Gorilla akaba arimwe mu ma ekipe afite abayobozi batandukanye bakomeye cyane ndetse banazi n'umupira. Ngira ngo twigeze kuganira na Muhadi Mudahiranwa, uramwibuka Haji Mudahiranwa, atubwira proje ni umugabo watangiye kuri umupira za 70 na kangahe za 86 aho ngaho tutaravuka. Uyu mugabo ni umunini uyoboye ikipe ubona ko ifite gahunda, ifite intego yo kuzamuka, ifite abanyamujyi cyane nka bashafi, abayobozi bashafi bafite bashani benshi cyane. Izi kintu gihe cyashimishije afite batimu manager bita ba Shafi Orange ndetse nabo bita ba Desai. Igihe kintu cyashimishije hariya mu cyagiye tuganira nawe ngewe nzamuke mu myaka ine nubake stade yanjye ni kimwe mu bintu bikomeye cyane. Abantu bose bari kuba muri hafi cyane uwo mugabo kabisa bamushimire kubera ko numwe mu bagabo bakomeye cyane. Kindi afite abakinnyi b'abahanga, attention, afitemo umukinnyi bita ngo ni Gakuru abantu bazamubona bavanye mu gihugu cya Uganda w'umunyarwanda w'umuhanga cyane mediateur vendrateur karibirateur kabisa umwe mu basore b'abahanga bona ko DSM division hari uburyo harimo kugenda shyuha. Ku munsi w'ejo ni mukino wabaye wa gishuti Bugesera yatsinze Heroes ikomeje kwitegura na igikombe cy'amahoro ibitego biri kuri kimwe. Uwo bita Jimmy Mbaragaza kugira n'ikibazo kimubona ariko kitari grave. Ku rundi ruhande ekipe ya Etincelles ku munsi w'ejo banganyije na ekipe muri DSM division bita Vision Jeunesse Nouvelle ubusa ku busa. Undi mukino wa gishuti ushobora kuza kuba ni umukino ugomba guhuza ekipe ya Rayon Sports na AS Kigali muri weekend ntagihindutse. Ni umukino nk'uko tubikesha aba
bamwe mu bayobozi ku mpande zombi uyu mukino wa Kigali na Rayon Sport ushobora kuba muri iyi weekend kuri iki cyumweru umukino wa Gishoto ubwo no gutega tukareba niba uyu mukino uzaba ntagindutse angira ngo ni nibyo ngibyo twagenda tugaruka dodosi sinzi niba hari kindi gisigaye ku mikino ya Gishuti cyangwa se niba hari indi information hanyuma tugatwerekereza mu makuru yo mu ndese atandukanye ni mikino ya Gishuti na Espoir iri gutegura umukino wa Gishuti ni ikipe ngo yabakinye bakina umupira birusize yego nabo bari gukina bagomba gukina ku munsi wejo urabona ko ni mikino ya Gishuti iri gutegurwa n'ikipe ya Musanze nayo irimo irategura imikino n'ikipe yo mu kicoro cyane n'ikipe zo mu kicoro cy'akabiri nibyo ngo ibyanta mu mupira w'amaguru ahubwo twakwigarukira inahanga mu dukuru tugiye dutandukanye yareka duhita twerekeza mu makuru yo mu ndayisi ubwo ni page ya makuru yo mu ndayisi twamaze gusesekaraho kimwe cyo nabwira abanyarwanda tuzabigarukaho dodosi wena nko kuwa mbere reka tubihe garanti nibyo byiza dodo reka tubihe garanti impamvu ushaka ko tubihe garanti nta yindi mpamvu birababaje kandi biteye agahinda kuba ushobora kuba wavuga inkuru kajya kubona ukabona ikinyamakuru runaka umunyamakuru runaka aranditse aravuze ngo inkuru ngo yavuzwe ngo kuri radio disingo muri ten preview ngo yavuzwe ngo n'umunyamakuru runaka ngo nyirayo ngo arayinyomoza ngo avuga ko ari ikinyoma ngo yibereye Dar es Salaam ubwo bavugaga nde shuti na magare sumeri kodo nibindi bitandukanye bavuga ko kuwa kane ari buve Dar es Salaam akagaruka hehe I Kigali hano mu Rwanda. Uyu munsi ntago turi bubihe garanti kugera ejo. Reka tubihe garanti kugera kuwa mbere, kuwa gatanu, kuwa gatandatu ku cyumweru. Niba ari Dar es Salaam yaza ejo, yaza kuwa gatandatu, yaza ku cyumweru wenda birashoboka. Reka tugere kuwa mbere dutegereza ariko icyo nakubwira ni kimwe nyaboneka nujya gukora inkuru wikurira ku nkuru ya ten preview wishaka kurira ku nkuru ya antanande icyambere urandi kuvuga ngo barabeshya cyangwa bimeze gutya na gutya kuri nge nta kintu na kimwe biribuze kuntwara nta nicyo biribuze guhindura igitangaza makuru nka radio dis ariko iyo twatanze inkuru tukavuga ngo umuntu yavuye kuwa gatanu wajya mu gihugu cy'u Burundi ava mu gihugu cy'u Burundi yurira indege zisaha agwa Brussels ava Brussels kuva Brussels kugera Canada na masaha 9 ubarabarizwa he amakuru cyo nakubwira cyo nongiye gusubiramo gushimangira kuwa mbere nibwo nibinkundira nzamugarukaho umunyamakuru ariko tukaramari foto n'amafoto byose n'amatike byose ya icyo wamenye nuko uwo bita shuti na magara Ismail Koro yamaze gusimbuzwa muri ekipe ya Ice Kigali uyu mugabo ntago ari Dar es Salaam ibivugwa ko ari Dar es Salaam ni ikinyoma cyambaye ubusa 3% nta nubwo ari 100% aryamye tawa urakoze cyane tuzabigarukaho ndako mu munyamakuru se tushobora kumubirandura rwose tuzamwohereza na screenshot se rwose urumva na ibyo kuhuririra ku nkuru bya kwandika ibintu ibyo binyamakuru ibyo bitangaza makuru mujye mukurikirana abo bantu banyu bandika inkuru buririye kuri radio DC yarakoze cyane n'umuvandimwe rwose wa muvandimwe wa nshuti n'amagara y'isumi ariko uyu muvandimwe aryamye ahantu bita Ottawa mu gihugu cya muri Canada yuri indege yambaye agatishati k'icyatsi yambaye ipantaro y'ubururu amafoto ndafite ariko si ngombwa kuyashyira hanze kubwa impamvu z'umutekano na source y'inkuru ariko nujya kwandika inkuru ukavuga ngo ten preview ngo radio dis jumenya ko nuteribuye mu kirere rigaruka ntabwo rigera twigiye rigaruka no muvuduko ubwo butumwa ndabutanze babuguhe ibyo kuvuga ngo kodongo azaza kuwa kane ujye ku kibuga cy'indege kumutegereza nabandi uvuga ko muzamutegeranya ujya kuri radio uvuga ngo radio dis ngo twabeshye ngo kodongo ari Dar es Salaam oya ntabwo twe dutubura ntabwo turi hano kugira ngo dutubure fofera attention bakaba baramusimbuje uwo bita koloneli umugabo bita koloneli wo muri ekipe ya Rayon Sport préparateur physique akaba ariwe urimo gutoza muri ekipe ya AS Kigali akaba arasimbuye uwo bita nshuti na magara Ismail Kodo arakoze cyane kabisa muvandimwe wako dati radio disi kabisa twabakuri ingofero nanze kuvuga amazina ye ariko numuvandimwe we ati radio disi twabakuri ingofero twari tuzi ko ari ibanga ariko ibyo uvuga ni ukuri uwo bita shuti n'amagara Ismail Kodo ntabwo ari Dar es Salaam aryamye Ottawa uyu muryango urina aryamye Ottawa mu gihugu cya Canada ubwo arimo aragenda ashaka uburyo yakwiga n'ibindi bitandukanye nujya kwandika inkuru wa muvandimwe we fofera attention bazakugira inama nushaka guperekana na radio DC na kazi kawe reka twigendere dodo situkiri makuru atandukanye yo munda yisi ubwo ngo iyo page turayirangira nabwo tuzayigarukaho ubutumwa na butanze oya tuzamuhereza amafoto si ni byiza kwirwa tuvuga ariko abantu bamwegereye umunyamakuru wanditse iyo nkuru kuri icyo gitangaza makuru bamenye iyo nkuru yanditse afite ishingiro byo kujya burya ikintu napfuye nawe suko yanditse ko bavuganye na Kodongo ari Dar es Salaam kibazo nuko yanditse agakoti agashyiramo izina ryanjye agasiramo izina rya Radio DC wewe kora inkuru yawe uturiye ku Radio DC iyo tutabivuga se wari kumenya aho bikura ubutumwa nabutanze ubwo ngo bwumvikanye
twigira muri equipe ya Rayon Sports mu makuru yo mu ndayisi atandukanye. Jile Ulimwengu Michael Sarpongo, aba basore bose bamaze kuba bava mu gihugu cya China kubera ko ikipe yagomba gukwerekeza yo bitakunze, bagomba gukwerekeza mu makipe abiri ari trade fera atandukanye. Hanyuma cyabaye nuko Jile Ulimwengu na Sarpongo bitakunze kubera icyorezo kiri mu gihugu cya China. Icyo wamenya cyo nuko ku Rwanda rwa Michael Sarpongo, uyu mugabo yavuye mu gihugu cya China ku itariki ya 23, ntago yavuye muri China ku mugoroba, yavuye ku itariki ya 23 ahiterekeza mu gihugu cya Ghana. Ubu niho ari arwaje mama wiwe Michael Sarpongo isani sasa sesekara mu rwa Gasabo. Jile Ulimwengu yavuye yo mbere ye ubare mu gihugu cy'u Burundi, uyu musore niho aryamye. Ntago Jile Ulimwengu avuye yo uyu munsi, akaba ari byo wamenya ku musore bita Jile Ulimwengu. Undi musore ku Rwanda rwa ekipe ya Rayon Sports tugarukaho no musore abita Ali Niyonzima. Ali Niyonzima ku munsi weje abantu nago bamubonye mu myitozo. Ali Niyonzima arabarizwa he? Uyu musore munsi APR kina na ekipe ya polisi bakinye kuwa kabiri nimugoroba saa 12. Saa 12 nibwo ageze muri checking ku kibuga cy'indege kuri Airport Kanombe hano. Hanyuma yuri indege saa 2 yerekeza muri Oman saa 2 z'ijoro. Nyuma yuko kuwa mbere twari twavuganye n'umwe mu manager bamukurikira ndetse bakanamenya n'ibijya mbere ibyo twavuze hano murabyuka tumuhamagara umuntu wo muri Oman. Hanyuma Ali Niyonzima yuriye indege yerekeza mu gihugu cya Oman, yishyuriye itike na bamwe mu bayobozi ba ekipe ya Rayon Sports. Tutakurirwa tuvuga amazina cyane, tunabashimira cyane kubera ko bagerageje kurwana n'icyo kibazo kugira ngo kirangire vuba. Hanyuma yerekeza muri Oman, na nuba aryamye muri Oman aracyarimo kwinginga pfukama cyane asaba iriya ekipe kumuha yamuha ibyangombwa. Nabibona arahita bitransfera directe, ahita byoreza abayobozi ba Rayon Sports bari Kigali, hanyuma bishyire muri systeme kugira ngo uyu musore aze kuza kureba uburyo yabigenza. Byanatumye namwe mu bayobozi ba ekipe ya Rayon Sports begera amwe mu bayobozi abakomoka mu gihugu cya Oman bari muri aka karere kugira ngo bafashe kuri icyo kibazo cy'umusore bita Ali Niyonzima. Bivuga ngo Ali Niyonzima nimubona agarutse mumenye ko araza afite ibyangombwa. Akaba ryo twagaruka umusore bita Chabalala muri ekipe ya Bugesera, ngo turacyari mu ndayisi, yagombaga kuri indege ku itariki ya kabiri yerekeza mu gihugu cya China. Nukuvuga ngo nawe diru yanzu ubwo yakwamye, ubwo Chabalala cyari umukinyi wa Bugesera. Abanyabugesera Chabalala n'uwanyu muracyamufite indwara, ngo ntabwo indwara iramubagaruriye, ya ndwara isimugarura. Amakuru yo mu ndayisi turayafite menshi, tugende. Uwo bita Tidiane Kone, uwo bita Tidiane Kone Dodos yari atandukanye n'ikipe ya Gasogi. Tidiane Kone wakina ikipe ya Rayon Sports akaza aje mu ikipe ya Gasogi ku munsi wa nimugoroba, nibwo yashyizeho akadomo yuko ikipe ya Gasogi batandukanye, agiye kwishakira amaronko ahandi hantu hanta. Ya Tidiane Kone ngo kubera ikibazo cy'umusaruro, ikindi ni ukubera ko ari umukinnyi w'umunyamahanga, ngo babona umusaruro we utari sawa ku munsi w'ejo, ekipe ya Gasogi ikaba yaramuhambirije, yaramubwiye ati wa mugabo ujye waduhaye birahagije, turishimye cyane kandi turanyuzwe. Akaba ari ibyo ngibyo ku bijyanye na Tidiane Kone. Byaje gutuma ku rundi ruhande bahita basinyisha umugande, uwo mugande baze gusinyisha ku ruhande rwa ekipe ya Gasogi bamwita Hassan Kikuyu. Uyu nguyu akaba yamaze gukina mu, akaba yamaze gusinyira ekipe ya Gasogi United imyaka 2 n'igice kugira ngo azabashe kwifasha. Andi makuru dufite muri ekipe ya Gasogi Dodos nibwo umubwira ngo ubudasa bw'amakuru yacu yo kuri Radio DC birumvikana. Nibyo nkubwira, urabizi ko Gasogi yavuga ko ifite rutayizamu bategereje. Hari rutayizamu bari bamaze iminsi bavuga ngo rutayizamu dutegereje ngo ugikura nkota ngo ukomeye ngo uzaza ngo ukiri mu buryo bw'ibanga. Uyu rutayizamu kimwe cyo nagutangariza amakuru mfite mfitiye na fakte nuko yabateye ishoti. Mu buhe buryo? Nago ndi buvuga ibintu ndafitiye fakte, ndavuga ibintu mfitiye fakte. Ngiye gusoma ibarwa. Ikipe ya Gasogi yifuje rutayizamu mu Brezilie, bamwohereza invitation. Iyo invitation bamwohereje ijya mu gihugu cya Brazil. Muri Brazil ku makuru nkura kuri team, kuri manager w'uyu mukinnyi, uko muri Brazil bazi ikipe bita Rayon Sports mu Rwanda, nta yindi ekipe bazi kubera iki? Da Silva n'umutoza wabo. Ekipe ya Gasogi yanditse invitation ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa mbere 2020. Ndabona ari invitation banditse basaba umusore bita Paulo Ricardo cyangwa se Paulo Ricardo, akaba ari rutayizamu. Bohereza na afite bohere, ndabona pasiporo, afite namba ya pasiporo irimo 24/2/2566 transfer to Kigali Rwanda on behalf of Gasogi United. I would like to invite Paulo Ricardo passport numero yingiyi to come to Rwanda for discussion on the possible transfer to our club. The club is ready to receive the player from ku itariki ya 21 January cyangwa se ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa mbere. Ibarwa ndende banditse. Hanyuma igezeyo icyabaye niki? Nuko bamwe mu bayobozi b'uyu mukinnyi ndetse n'abamuhagarari barabajije, bahise bahamagara muri ekipe ya Rayon Sports, bahise bahamagara president wa Rayon Sports baramubaza ngo
ni mwebwe mutwifuza, ni mwebwe mushaka uyu mukinnyi. Bo bazi ngo Gasogi ni Rayon Sport, hanyuma president Rayon Sport arababaza ngo twebwe sari invitation twabahaye uyu mukinnyi, baramubwira bate invitation ufite ni iyihe yitwohereza, abohereza invitation ya Gasogi United, baramubwira bati ni Gasogi kwayo natwe turi Rayon Sport kwacu. Biratandukanye, cyabaye nuko uyu musore bita Ricardo yanze kuza muri equipe ya Gasogi, ngo ahubwo yarazi ko agiye kuza muri equipe ya Rayon Sport. Nibyo twavuga kubijyanye na transfer, bivuga ngo impamvu bayizi no kubera umutoza umukinnyi wakinye muri equipe ya Rayon Sport. Ayo ni amakuru dufitiye fact, dufitiye copy hano imbere yacu. Niyo mpamvu kukijyanye n'uyu rutaza mu bita Ricardo Paulo adashobora kuza muri equipe ya Gasogi, yavuze ko we niba ari Rayon Sport ari ready kuza, niba atari Rayon Sport ntabwo ari ready kuza. Akaba ari amakuru twakubwira kuri equipe ya Gasogi United. Hanyuma kuri equipe ya Kiyovu Sport bidasubirwaho, umusore bita Wonyanja yamaze kwandika ubutumwa ashimira cyane abakunzi ba ekipa ya Kiyovu Sport, buryo babanye, buryo bagiye basangira akabisi nagahiye, ndetse abashimira cyane, ababwira ati nyaboneka nyaboneka nyaboneka, ndabashimira cyane ko muri shuti za gaza soka, ndabashimira kubera ko ntacyo mutamaye, ntegereje ko mu rupapuro rwanjye, ariko pe ntago nakwirengagiza ko Kiyovu Sport bamfashe neza kandi banyitangiye, bamaye muri kimwe cyose nifuza kugeraho. Akaba ari ubutumwa bw'umuvandimwe Onyanja, ngira ngo ni ubutumwa yanditse mu rurimi rw'Igiswahili, ni ubutumwa yanditse mu rurimi rw'Igiswahili, nane mondeba neza kugira ngo mubone. Ndabona ibyo ngibyo dodose, ngira ngo kurundi ruhande Kiyovu Sport bakomeje imyitozo nta kindi kibazo. Ni ubutumwa bwa Onyanja yanditse mu kirimi cy'Igiswahili ati nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru mashabiki wote wa Kiyovu Sport na wachezaji kwa ujumla. Uwanjani tulipigana vita pamoja na muliweza kunipa nguvu ili niweze kufanya vema uwanjani. Licha ya kuwa siku kila kitu kiliendea vema, lakini muliweza kusimama nasi. Mashabiki nawashukuru sana na nawapenda sana na nitawamisi sana. Kwa heri kabisa, tutaongeza, Mungu akipenda tutaongeza. Asatini sana kwa kunikaribisha kwa familia ya Green Amcha ama Kiyovu Sport. Hivi sasa naondoka, nataka kutafuta maisha mahali pengine. Na washukuru sana washabiki wa ekipe ya Kiyovu Sport. Ubungu bakabara ubutumwa bwa Wonyanja yohereje umwe mushutize, aramubwira ati tumia wale watu wa Radio DC ubu butumwa babashe kubutambutsa. Arakoze cyane. Ubutumwa ngira ngo nubwo ngubwo dodos, sinzi niba hari indi transfer hanyuma twigendere. Ndabona ubutumwa bw'umwe motoza ati anta rekana nabisi bashaka kukuririraho ntibibareba, bakurikire n'ibindi butumwa butandukanye. Njyewe ntago mpangana, ariko iyo mbonye unyanditse mu kinyamakuru kandi iki kinyama igitangaza makuru cyanjye mu nkuru, biroroshye cyane kubera ko ufite umunwa nanye ndawufite, ufite igitangaza makuru nanye ndagifite, fite fact. Ubwo birumvikana, namwubashye ariko please calm down, ujye wandika ikintu ufite fact kandi ujye kwandika no gushyira ikindi gitangaza makuru, ugashyira ikindi gitangaza makuru cyangwa ntugashyire mu ngiyewe, urankiramo ngo bigende gute. Twigendere dodo, nta kindi dusigaje mu Rwanda uretse kubabwira ngo abanyarwanda n'abandi bantu duturanye ni basenge. Yareka twiyumvire igitego cy'umusore bita Kratos Chama. Baba mambo wa Lusaka, tunihanganishe n'abavandimwe muri Kenya batewe n'ikintu n'icyorezo bita inzige. Anta n'abandi bavandimwe bari mu Bushinwa barimo baragenda baza, ariko anta icyo nkubwira ngo umutanzania uryamye muri Aston Villa iwabo haruzuye bwana Ali Samantha, iwabo haruzuye match ye bayireba nk'abareba muri stade babuzuye cyane rwose. Ku munsi waje mbafitiye surprise abantu mu makuru yo mu ndayisi, nshobora kuzavuga amwe mu manyanga arimo arabera mu mupira w'amaguru, ntago nzavuga izina, sinanavuga n'umwuga uwo muntu akora, ariko nzavuga aho yaherewe amafaranga nuko byagenze. Icyo nzakora, nzafata document de dépôt ahantu mu nzego zibishinzwe kubikurikirana. Icyo cyo ndakikubwiye, ni panga pangula. Twigendere Kratos Chama. Mvutano pale lefri ale tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pass clear. Limefungwa kwa ligani hili. Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Kwa moja, tatu kwa moja, aggregate